se umuhati wo gusenga muri iminsi numva binjemo cyane kubwo abantu babamamagara bambira bati tusengere kubw'ibyifuzo dufite bamwe bakanyandikira noneho ndavuga nuko biri kose ibi byifuzo reka mbashe guhaguruka mbe najya ku musozi mare yo kabiri senga Imana guhera kwa kane kwa gatanu kwa kane no kwa gatanu ubwo ninginga Imana nyihendahenda kugira ngo Imana igire icyo ikora kubw'ibyifuzo by'abantu b'Imana babampaye ariko nanone ngira n'umuhati cyane wo gusengera abantu bari mu nzu z'imbohe ariko cyane cyane Theogene byambayemo cyane numva bigize imbaraga muri njyewe niho nyifa yo mbese nibwo nyifa kuri gereza uvuye gusura Theogene wasanze ameze ati Theogene umuhanuzi w'Imana Theogene rwose twaganiriye nasanze nta kibazo yego nyine gereza ni gereza ariko uko narimbikiye kanasanze atari ko bimeze nari nzi ko Theogene wenda ari umuntu wananutse cyane kubera gereza ariko uko biri kose nasanze atarananutse cyane nabyo mbishimira Imana kandi mbonereho no guhumuriza abantu bajyana nabonye asetse yishimye icyakora nanjye ndaseka rwose biranezeza cyane nuko nguko nyine twese twabaye nk'abantu banezerewe Imana nuko nyine umwanya bari mutoya birumvikana wo kuganira ariko nanone nabishimiye Imana kuba mubonye kandi nawe nabonye muri iyi minsi nabwiye abantu ngo hari ibyo abantu bahura n'ibigeragezo bakitakariza icyizere ariko kimwe mu byanejeje ni uko nasanze Theogene nawe ubwe yifitiye icyizere mu bindi byanejeje ni uko nasanze muri gereza bamwita pasiteri ganiriye numva yuko no mu byo ku wa mbere azaburana yego mbonereho n'abakunzi be kumusengera cyane kuko ku wa mbere buriya ni ukuvuga ngo ni umusibo ejo ku cyumweru ariko ibyiringiro dufite dushingiye no ku by'Imana yagaragaje dufite ibyiringiro by'uko azataha ese nimba mwabonye akanya ko kuganira no mukozi w'Imana Theogene gusutubwiye ko muri gereza no bari kuba mwita pasteur cyase kuba kwima impamvu mwita pasteur nuko gukora umurimo w'Imana nimba mwaganiye wenda kugace nimba abonye akanya ko kugicimaza ku murimo w'Imana umva gifite ibyiringiro agikomeye ku mana ye ariko naho yabazakomeza umurimo w'Imana bimeze bite natinde ijwi ry'Imana irambwira ngo niko nta gihe kinini azamara muri iyo mibabaro ya gereza ubwo rero ijwi ry'Imana irambwira ngo kandi ukubonye afata iriya mikorofoni ijwi atambukije rikumvikanira mu bihugu byose kuko nabonaga amabafure yesitaye mu bihugu byose byose byo ku isi iryo jwi rirambwira ngo ni nako n'ubundi umurimo wo guhanurira amahanga yose ukomeje kuri we yego ubwo rero numva ngiza ndamubwira wowe uneza amatwi uri mu bigeragezo kandi ufite n'iki Imana yavuganye nawe ikakubwira yuko izakurengera ikakubwira yuko izagutabara ntabwo ikigeragezo ari cyo kukwica ahubwo Uwiteka Imana avuganye nawe ngo kiranuka uzageza no kugupfa kuko ibi bintu turimo ni ibintu bifite agaciro ni ibintu utabona ikiguzi wabigura ni ukuvuga ngo njya nkunda kubwira abantu ushobora kubaho ugatunga amafaranga ariko nanone ntabwo amafaranga wayagura agakiza ushobora kubaho ukaba mu nzu nziza ariko inzu nziza utahamo ntabwo wayitanga ngo uzabone ubugingo buhoraho ariko Bibiliya iratubwiye ngo woweho Imana ni ukuri abantu baduharurutswe ariko Imana yo mu ijuru itwereka yuko itaduhararutswe Imana ishimwe cyane ndababwira Imana nabonye umugabo mwashakanye yaguta ariko wapfukama wasenga Imana Imana ikakubwira ngo ndi kumwe nawe
umva ndagira ngo nkubwire ngo umugore mwashakanye yaguhemukira ariko Imana ikakubwira ati humura ndi kumwe nawe ndagira ngo nkubwire ngo umusenga nabaguta bakagushyira mu kato bakagucuruza bakaguhimbira inkuru ariko Imana ikakubwira ngo mwana wanjye ndi kumwe nawe nzakugirira neza icyo ngicyo nicyo gituma Imana nzayivuga nicyo gituma Imana nzayinambaho Imana itandukanye n'abantu ndabwira abantu bose banega amatwi bazakurikirana hari izindi imbaraga wakiriye akira imbaraga yewe mubyeyi akira imbaraga zikugeza mu masezerano akira imbaraga wa musore we zikugeza mu masezerano y'Imana akira imbaraga papa zikugeza mu masezerano y'Imana akira imbaraga mushiki wanjye ye mukobwa neza amatwi akira imbaraga zikugeza mu masezerano y'Imana warugeza hunaniwe urimo wibaza byinshi ibyo uyu mugabo Yesu byari bimaze kugucanga umva byakugushije ariko Imana ishimwe ngo nkubwire ngo icyo umwuka w'Imana ambwiye muri uyu mwanya nuko agaruye amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe amahirwe ya mbere barayishe Imana iraceceka bakwikira ubukwe bwa mbere Imana iraceceka n'ubwa kabiri barabwishe Imana iraceceka ubwa gatatu barabwica Imana iraceceka ariko Imana igaruye amahirwe ya kabiri iyishuro Imana irambwiye ngo noneho bigiye kwemera kuko Imana ivuganye nawe haleluya nuko ndagira ngo nkubwire ngo Musara TV kandi bakunze ibijambo ry'Imana mwese ndabasuje kandi mifurije umugisha w'Imana aho muhereye hose mu cyo bitandukanye byisi amajyaruguru amajyepfo y'urasirazuba ndetse n'iburengera bwaje mwese mbifurije ikaze mu kigano cyacu cy'uyu munsi navuga ngo Imana y'amahoro ibaho umugisha Imana y'amahoro iho umugisha ibyo mwekejeho amaboko byanyu byose nine po kuri mikoro ndi kumwe n'umukozi w'Imana umuhanuzi w'Imana tugutoka Musanze uraho neza Vidaste yego umuhanuzi w'Imana urabyemera ariko none se nabyanga najyawe nago ubifiringa aya rwose eh ndabyemera Imana yaguhamagaye cyane amakuru ke amakuru ni meza meze neza turashimira Imana Imana irabarinze Musanze umeze neza Musanze rwose nta kibazo mm. turi kumwe n'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera haleluya amen bidasa twishimiye kubana nawe mu kigandero cyacu cy'uyu munsi kandi twishimiye ko wemeye ubutumire bwacu yego murakoze cyane natwe turanezerewe Imana kuba tugeze ku musaraba TV Imana y'amahoro iguha umugisha nawe kandi none ufite bibiliya rwose ibintu by'uyu munsi ntabwo biri bworohe hari ijambo ry'Imana hari ijambo hari ijambo urakoze cyane ntabwo turi bwo dutinda cyane cyaje byose suko tudafite ibyo twavuga cyangwa ibikintu iki ariko reka dutwe ikiganiro cyacu guke senga Imana twinjiye dutangiye ikiganiro Imana tumwese na Yesu turagushimye ntabwo icyubahiro kuko utwemereye kongera kugera imbere ya kamera z'Umusaraba TV witeka uhabwe icyubahiro n'ukuri turagushimye kuko ni wowe ubikoze kandi ibyo tugiye kuganira ni ibintu bizagirira benshi umumaro bizakomeza benshi kandi n'ukuri bikabasha gufasha abari bananiwe no gukomeza batibashishiye mu rugendo rujya mu ijuru turasenzeraho kugira ngo umwuka wawe wera abane natwe atuyobore kuva dutangiye kugeza dushoje kandi uwiteka muri byose uturinde satani n'abadayimoni yo mu izina rya Yesu urakoze amen yego urakoze cyane Vidaste ku isengesho ryiza udusengeye Vedaste twatirwa ngo urumuhanuzi w'Imana Imana yamagaye muri imisi. Vedaste kugira ngo hanure tangiye kuhanura. Wabisabye Imana byarizanye, warabivukanye, byagenze dusangiza urugendo rwawe rutoye mu camake mu by'umuhamagaro w'ubuhanuzi. Murakoze cyane ntabwo ari ibintu navukanye hanubwo ari nibintu wenda nasabye Imana ahubwo njewe Imana yampamagariye guhanura
ndumugabo ndumuntu mukuru no kuvuga ngo ngiye ubundi ubwo mbajije ikibazo ariko bitumye haraho nakomoza kuko wenda nkorera umurimo w'Imana mu itorero ADPR ariko nge namenye ubwenge sanga narabatijwe mu idini y'abagatolika barambatije ku gahanga yego bo rero nayibaye mu gihe kirekire ariko igihe kiragera Imana ivanayo mbatizwa mu mazi menshi muri ADPR maze kubatizwa muri ADPR rero ntabwo nahise mpabwa impano yo guhanura icyakora nabonaga abantu bahanura nkumva ni byiza rimwe na rimwe nkasenga aho ngo Mana nanjye uwama iri impano yo guhanura ariko ntabyo nabonaga ngo rero igihe cyarageze bibi bintu birebire cyane kuko gusobanura kibazo mbajije ubwo ntubutse hasi byafata umwanya munini ariko ndavugaho muri make shamake ubwo rero igihe cyarageze ko ubundi mu muhamagaro wanje nakundaga gusenga kandi n'uyu munsi nkunda gusenga ngo rero igihe kiragera Imana yo mwijuru twaba turi gusenga rimwe na rimwe Imana igakoresha abahanuzi umuhanuzi akamanurira nkumva arahanuye ati Uwiteka Imana nzakugeza ahantu kure kandi nagutoranyirije kunkorera nkugira umuhanuzi uhanurira amahanga ariko nareba nkasanga ntago byari byaza icakora nigishaga ijambo ry'Imana mu buryo busanzwe ku itorero nuko gutyo ubwo rero biba ngombwa yuko nakomeje gusenga rimwe na rimwe nkajya ndota ndi guhanura nkarota manurira abantu benshi nuko gutyo igihe kiragera ngiye kubona mbona impano y'ubuhanuzi iratobotse twaba turi nko mu cyumba cy'amasengesho nkumva ijwi rimbwira ngo bwira abantu ibintu ibi nibi none yemwe nkabanza no kwipinga nkavana ariko ibi bintu bimeze bite ariko rimwe na rimwe nkabivuga muri twadusenga nkumva ubuhanuzi bwaje ubwo Imana yo guhanura ibitobotse gutyo na bugingo n'ubu maze imyaka Imana natangiye kuyikoresha cyangwa se Imana yayimpaye mu mwaka w'2023 2013 urukumva yuko maze imyaka 11 ndi umuhanuzi w'Imana yego umuntu yakwibaza Vedaste uvuze ati byagezeho numva impano iratotse ndahanuye wari wasenze amasengesho y'ingahe ubitoboka uruvuye mu masengesho y'iminsi cyangwa wari uri kugenda mu nzira wari uryamye mwari mu cyumba tubwira amakuru byameze bite ya ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukuvuga ngo wenda nari ndyamye cyangwa se byari bimeze bite kuko ngiye mu muhamagaro wanjye nabayeho ndi umuntu ukunda gusenga cyane ubwo rero nakundaga gufata ibihe by'amasengesho byo kwiyiriza ubusa nkafata ibihe byo gusenga majoro nuko gutyo ubwo rero nibwo buryo ndabyibuka ari groupe twari turimo dusengeramo icyo gihe yasengeraga ku itorero ryacu ubwo rero twari dufite amasengesho y'iminsi ibiri tuyashoje ayo masengesho tugiye kuyasoza niho natangiye no kwerekwa ubuhanuzi butangira kuza ubwo rero Imana itoboka gutyo na bugingo n'ubu nuko ucyumbijwe bwa mbere kuvuga ngo ijwi ibwira abantu bano ntago aketse ko ari ijwi ry'abadayimoni ntago byagucanze wivuze uri fieri cyane ahoze ati noneho ndavangiwe n'ibiki bimbayeho kuko ibyo jwi uburyo ryaje rifite imbaraga ubwo numva iryo jwi ryaje rifite imbaraga ubwo numva navugiye ko ibyo nkiriye kuvuga ariko nyuma sigara nisiganuza mvuga ariko se ibi bintu bije bite ibi bintu bigenze bite nuko ariko nshimye Imana kuko iby'Imana yari inyujijemo byahise bisohora bita bigaragara ubwo rero Imana irareba burya ireba aho tutareba ibona ko nkwi hari igihe nzajya nshidikanya noneho Imana yambwira ati ni njyewe ukorana nawe nagutoranyije ku
kumuhanuzi uhanurira amahanga yego ubwo rero imana itangira kugima ibimenyetso nkabibona ubwo mbona yuko imana iri kumwe nanje nuko imana ishimwe cyane urumva watubwiye ngo wabaga mu bihe byo gusenga cyane ngo n'abantu bifuza imana bamenye yuko biva mu gusenga niko bimeze rwose mu gusenga nta muntu wabona ipfa kubona imana atasenze ntago byashoboka Vedaste rero mu minsi tumaranye akenshi tuzi ko yatukunda kuvugana amakuru ufite no kutagira yuko nuko uvuye mu bihe byo gusenga ya no gusenga uvuye gusenga uca handi hano ari naho uvuye amakunda yafite yose keza numpakanira oya ariko aya makunda yafite ko uvuye gusenga ahantu ntabwo ndavuga izina aho umura uvuye gusenga uca handi hano ako ntabwo rugiye gusengaho nimba ari guvuye ntabwo mbizi nimba vuka ntabwo mbizi cyo nzi nuko izo ngendo byiri wazikoze yego nibyo nguhaye byinte ndashaka kutubwira amakuru sinzi uko wabimenye narinzi uko ntabwo nabiyoberwa nabigize amabanga ndabiceceka ngewe burya akamaro kacu ko umunyamakuru tukunda kwaza amakuru cyane no kuyapereza ahubwo wagira ngo murereko menya namwe mwereko ntabwo akwa n'abantu berekwa ngo murekwereko nanone sije no kuvuga ngo nibyo none dufite ku munsi wo kuwa gatandatu munsi ni kuwa gatandatu kuva kwa kane kwa gatano nari ahantu ku musozi nsenga Imana ngo rero nagise umuhati wo gusenga muri iyi minsi numva binjemo cyane kubwo abantu baba bamamagara bambwira bati dusengere kubw'ibyifuzo dufite bamwe bakanyandikira noneho ndavuga nuko biri kose ibi byifuzo reka mbashe guhaguruka mbe najya ku musozi mare yo kabiri senga Imana guhera kwa kane kwa gatanu kwa kane no kwa gatanu ubwo ninginga Imana nyihendahenda kugira ngo Imana igire ikikora kubw'ibyifuzo by'abantu b'Imana babampaye ariko nanone ngira numuhati cyane wo gusengera abantu bari mu nzu simbohe ariko cyane cyane Theogene byambayemo cyane numva bigize imbaraga muri njyewe ubwo rero nibwo buryo navuyeyo biba ngombwa yuko ngera kuri gereza aho Theogene afungiye numvishe nkiriye kujya kumusura kumbi uvuye gusenga uhita ujya kuri gereza nubwo ngeze hano ku musaraba TV ariko ubwo niho mvuyeyo niho nyivayo mbese nibwo nyifa kuri gereza uvuye gusura Theogene wasanze ameze ati Theogene imana zewe ya Theogene rwose twaganiriye nasanze nta kibazo yego nyine gereza ni gereza ariko uko narimbikiye kanasanze atari ko bimeze nari nzi ko Theogene wenda ari umuntu wananutse cyane kubera gereza ariko uko biri kose nasanze atarananutse cyane nabyo mbishimira Imana kandi mbonereho no guhumuriza abantu bajya mbona mu biganiro dutambutsa cyangwa se mu butumwa bagenda bandika batubaza amakuru ye ariko nanone njyewe no kujya gusura Theogene hari iki Imana yari yanyeretse iri joro utarajya ku Imana irakwetse iri joro turaje kigize wamuvuye gusura Theogene ukigera kuri Theogene mu kirebana byagenze bite duha makuru ya maso hawe byayimeze bite tukirebana nabonye asetse yishimye icyakora nanjye ndaseka rwose biranezeza cyane nuko nguko nyine twese twabaye nk'abantu banezererewe Imana nuko nyine umwanya bari mutoya birumvikana wo kuganira ariko nanone nabishimiye Imana kuba mubonye kandi nawe nabonye muri iyi minsi nabwiye abantu ngo hari ibyo abantu bahura n'ibigeragezo bakitakariza icyizere ariko kimwe mu byanejeje ni uko nasanze Theogene nawe ubwe yifitiye icyizere mu bindi byanejeje ni uko nasanze muri gereza bamwita pasiteri nabyo numva mbishimiye Imana ndavuga ni rwose kuba bamwita pasiteri umukozi w'Imana n'ubundi nabyo ni byiza kuko yanagezeyo akomeza umurimo w'Imana wivuga butumwa
Imana rero nayishimiye rwose muri make ari gukora umurimo w'Imana cyane rwose kandi Imana iramushyigikiye uwakumva wamusuye ashaka kugira no kubeshya ari abantu njya mbona bagenda bakora mu biganiro ngo Theogene ngo ntagwemeye gusurwa ngo naho ngo afugiye ngo ntihazwi bahwisa amagambo kandi wowe ubaye muhamya ko wamwisuriye cyane gira icyo ubwira abo bantu bagenda batuma abantu batanamusura kandi bashaka kumusaba ati Theogene ibiki n'ibiki n'ibiki oya bari abantu bo barabeshya kubera yuko Theogene abantu baramusura bakamubona rwose pe nukuvuga ngo wenda sinzi uwaba yarabifuze aho yaba yarabikuye gusa nanjye mu mateka nibwo nagera kuri gereza nsuye nk'umuntu uri muri gereza ariko wumve yuko nta kibazo twaganiriye numva yuko no mu byo kuwa mbere azaburana yego mbonereho n'abakunzi be kumusengera cyane kuko kuwa mbere buriya nukuvuga ngo numusibo ejo ku cyumweru ariko ibyiringiro dufite dushingiye no ku by'Imana yagaragaje dufite ibyiringiro by'uko azataha ese nimba mwabonye akanya ko kuganira no mukozi w'Imana Theogene gusutubwiye ko muri geza no bari kuba mwita pasteli cyase kuba impamvu mwita pasteli nuko gukora umurimo w'Imana nimba mwaganiye wenda ku gace nimba mbonye akanya ko kugira ikimaza ku murimo w'Imana umva gifite ibyiringiro agikomeye ku mana ye ariko naho yabazakomeza umurimo w'Imana bimeze bite cyane rwose pe kandi uretse no kuba twaganiriye yego mu byukuri nanje ubwo nari ku musozi senga Imana yego ngagiraho ngo nta kibazo ni ukuvuga ngo ubwo bitumye nsubira inyuma ariko ntacyo ubwo kibazo kivugaho yego hari iyerekwa ryaje kuntambukaho nagiye mwiyerekwa nari maze kabiri ku musozi iryo yerekwa naribonye bwenda gucya nyuma yo gusenga saa 9 z'ijoro nabyutse ndasenga maze gusenga niho naje kujya mwiyerekwa ngiye kubona mbona ngo aje kunyura ahantu icyakora nabonye ngo anyuza ahantu hari hari ibyatsi bibabana cyane ibyo byatsi birababana cyane iyo kigukozeho kirakubaba ukaribwa ngiye kubona mbona ngo anyuze nk'amuha nk'ahantu ha metero nk'ebyiri ngo ibyo byatsi bimubaba ariko ngiye kubona mbona ahisa bifamo akimara kubivamo mbona umuntu amuhereje mikoro amaze kumuhereza mikoro ngiye kubona mbona atangiye kuvuga ubutumwa bwiza atangiye guhanurira abantu ngiye kubona mbona muri rya yerekwa ibintu bidasanzwe ngiye kubona mbona ngo ibihugu byose bibaye nk'uko areba ibintu biri mu cyumba ngiye kubona mbona ngo buri gihugu cyose kirimo amabafure ibihugu byose byo mu isi byestayemo amabafure noneho yavugira muri ya mikoro ngo rya jambo avuze ngo rigahita rigera muri ya mabafure yose yo muri bya bihugu byose biri mu isi ngiye kumva numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo ukubonye nubundi anyuze aho hantu muri ibyo byatsi biryana nahatinde ijwi ry'Imana rirambwira ngo niko nta gihe kinini azamara muri iyo mibabaro ya gereza ubwo rero ijwi ry'Imana rirambwira ngo kandi ukubonye afata iriya mikorofoni ijwi atambukije rikumvikanira mu bihugu byose kuko nabonaga amabafure yestaye mu bihugu byose byo ku isi iryo jwi rirambwira ngo ni nako nubundi umurimo wo guhanurira amahanga yose ukomeje kuri we yego ubwo rero numva ngize akanyamuneza Imana niho yambwiye ko nandi gusengera n'urugendo rwo kujya kumusura Imana niho yambwiye ngo genda umusure ndabana nawe mu byukuri ndashimira n'Imana yabanye nanjye nk'umuntu wari ugize umuhati wo gusura umuntu bwa mbere kuri gereza ndashimira Imana yuko yabanye nanjye kandi nta kibazo rwose Imana ihabwa icyubahiro ese kujya kumusura waroga bwifite muri gahunda cyangwa ni ukubera iyo message wabonye Imana yaguhaye ko gati reka ngiye nayo musangiza kugira ngo wenda atagumya kwiheba oya nari mbifite muri gahunda kabone ko hari nabone nabwiye yuko
babikunze twajyana kumusura cyakora ntabwo babonetse bamwe ariko hari nabandi twagiye duhuriye abari bamusuye kandi mbonereho no kubwira abakunda Theogene n'ukuri nabwo nanagezeyo muri yo nabandi bantu b'Imana abandi bakozi b'Imana nabo bari bamusuye n'ukuri mbona ko nabyo ari ibintu bimukomeza kandi bimuhumuriza kubona abantu baba bamusuye mu nzu y'imbohe nabyo nabishimiye Imana yego Imana nava ngo Imana iguhe umugisha Imana ihe umugisha abo bose kandi abantu kugenda mushyishya mu buryo butandukanye twavuga ngo Imana mwese iha umugisha kandi biravuga ngo imirimo mukora Imana izayibikira mu gushaka urwibutso imbere y'Imana nava ngo Imana rero ibamushye mukozi w'Imana rero twari turi kuganira ko tubganiye nayo makuru reka no tugusabe bya byose umuntu uvuye ku musozi uvuye mu masengesho hari n'indi message Imana yaguhe kugira ngo usangize abantu b'Imana reka tugwa kanyu ukomeze kumuka Imana gufasha yego murakoze cyane reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu byahishuriwe Yohana ibice byaho ni bibiri umurongo w'ikenda turageza ku murongo waho w'icumi twumve icyo ari kutubwira tuvuge kuri iri jambo haranditswe ngo nzi amakuba yawe n'ubukene bwawe ariko rero uri umutunzi nuko utukwa n'abiyita Abayuda nyamara atari bo ahubwo ari abisinagogi ya Satani nutinye ibyo ugiye kuzababazwa dore Satani agiye gushyirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe kandi muzamara iminsi cumi mubabazwa ariko ujye ukiranuka uzageze ku gupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo Imana ishimwe cyane. Aya magambo yandikiwe iri torero ry'isi muruna muri ya matorero arindwi Yohana yaje guhabwa ubutumwa bwayo ari ku kirwa Kipatimo nibwo buryo rero ubu butumwa Yohana yaje guhabwa ni ubutumwa butandukanye. Hari aho yageraga ababwira ngo nzi imirimo yanyu, hari aho yageraga ababwira ngo mbese abihanganisha, hari akababwira ngo nimushyushye kandi nimukonje, nuko mbese yagiye ababwira ubutumwa butandukanye, ariko uyu mwanya umwuka w'Imana yamaye aya magambo n'ubundi ngo nze kuyaganiriza ku bantu, kuko hari abantu benshi bari muri iki gihe cya gereza bari muri iyi minsi cumi. Ni ukuvuga ngo rero iyi minsi cumi y'ikigeragezo ni ukuvuga ngo ni ikigeragezo uba abantu baba bashyizwemo na Satani, ariko icyo kigeragezo kikaba gifite iherezo. Ni ukuvuga ngo iri torero rero aba bantu bari bari mu iri torero bari bafite amakuba kandi ikindi bari bafite n'ubukene. Ni ukuvuga ngo iyo tubwiriza abantu ubutumwa bwiza tuba tubwira abantu batandukanye, hari ababa bafite ku butunzi ariko bakaba bafite ibigeragezo bitari bimwe, ugasanga nubwo ari abakire ariko ugasanga bafite ibindi bigeragezo bahanganye nabyo, hari abandi tubwiriza nabo bafite ikigeragezo cy'ubukene. Iri torero rero bari bari mu makuba ariko kandi bari bamwe muri bo bari bafite n'ubukene, noneho bari bafite n'abandi bantu babatuka nk'uko muri iminsi rimwe na rimwe tujya tubibona, ugasanga umuntu wenda avuze nk'ubutumwa ugasanga abantu babwuririyeho bamubwiye nabi, ariko ibyo ngibyo ndabwira bene data baneze amatwi ko bidakwiriye kubaca intege. Iri torero ry'isi muruna naryo niko ryari rimeze, noneho Yohana aza guhabwa ubutumwa bwaryo arabwirwa ngo aba ngaba bagutuka ni ab'isinagogi ya Satani, ariko arabwirwa ngo ubabwire ngo nutinye ibyo ugiye kuzababazwa, dore Satani agiye gushyirisha bamwe muri mwe mu nzu z'imbohe. Ubu ni ukuvuga ngo hari abari mu nzu z'imbohe barashyirishijwemo na Satani, kandi inzu y'imbohe nayo ndayisobanuraho ntabwo inzu y'imbohe ari gereza gusa nk'iriya mvuyemo gusura Theogene, harimo inzu z'imbohe ziratandukanye.
ushobora gukorera imana satana akagushyira mu nzu y'imbohe y'ubukene ugasanga urakora ariko waheze muri ya nzu y'imbohe y'ubukene ushobora gukorera imana ugasenga imana ariko ugasanga shitani yaguhesheje mu nzu y'imbohe y'uburwayi ugasanga satani yaguhesheje mu nzu y'imbohe y'amadeni ugasanga satani yaguhesheje mu nzu y'imbohe yo kudashaka ugasanga satani yaguhesheje mu nzu y'imbohe yo kwangwa n'abantu ndetse n'ababyeyi bawe ugasanga ntibakwemera inzu z'imbohe twazivugaho byinshi ariko uko byaba bimeze kose ndabwira bene data ngo ikigeragezo cyose waba urimo ni iminsi icumi ugomba kumara iyo minsi icumi hanyuma iyo minsi icumi ukabona ubutabazi bw'imana kuko iyi minsi icumi isobanuye ikigeragezo gifite iherezo ni ukuvuga ngo rero ubu butumwa ndabubwira wowe uneza amatwi uri mu bigeragezo kandi ufite n'icyo Imana yavuganye nawe ikakubwira yuko izakurengera ikakubwira yuko izagutabara ntabwo ikigeragezo ari cyo kukwica ahubwo Uwiteka Imana avuganye nawe ngo kiranuka uzageze no kugupfa kuko ibi bintu turimo ni ibintu bifite agaciro ni ibintu utabona ikiguzi wabigura ni ukuvuga ngo njya nkunda kubwira abantu ushobora kubaho ugatunga amafaranga ariko nanone ntabwo amafaranga wayagura agakiza ushobora kubaho ukaba mu nzu nziza ariko inzu nziza utahamo ntabwo wayitanga ngo uzabone ubugingo buhoraho ariko Bibiliya iratubwiye ngo woweho nubwo uri mu makuba nubwo uri mu bukene nubwo utukwa n'abantu ngo ujye ukiranuka uzageze kugupfa izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro ndahumuriza abantu rero bari mu makuba mu gihe uri mu makuba byupfuka musenga Imana uyibwira ibyawe byose uyibwira ibikugoye uyibwira ibikubabaje nuko Imana nizaguhemukira hari ijambo nasomye mu gitabo cya Yobu ibice byaho ni umunani nza gusoma ibice umunani ku murongo wa 20 sanga hari ijambo rivuga ngo Imana nizata umuntu w'intungane ngo kandi nizaramira inkozi z'ibibi ngo akanwa kawe ngo iza ngo akanwa kawe kaza ngo kazavuza imundu ngo n'iminwa yawe izavuza imundu ngo abakwanga bazambikwa isoni ngo ndetse ngo ihema ry'abanyabyaha nizongera kubaho ukundi ndagira ngo nkubwire ngo mwene data nubwo uyu munsi uri mu kaga ariko humura hari Imana nubwo tuvuga ubutumwa bwo guhumuriza abantu ntibabyumve kimwe hari uherutse kumbwira ahambwira ariko kubera iki mukunda kubwira ubutumwa buhumuriza abantu gusa n'ubundi mwagiye mubabwira mwababwiye bakava mu byaha ariko ndangije tugirana ikiganiro ndamubwira nti mwene data buriya umuntu wese afite ukuntu aba yarahamagawe njyewe Imana impamagara yarambwiye ngo nguhamagariye guhumuriza imitima y'abantu kuko abantu benshi muri iki gihe cya none bafite ibikomere byinshi batakaje ibyiringiro bazi yuko Imana yabataye Imana irambwira ngo genda ukore umurimo wanjye uhumurize abababaye Isirayeli mbonye niwe waririmbye ararimba ngo nimugende mubwire abababaye ngo muhumurize abababaye ngo mubabwire yuko Imana yabo izabagirira neza aravuga ngo nzi n'ibyo nibwira kubagirira ntabwo ari ibibi ahubwo ni ibyiza ni ukuvuga ngo rero uwo mwene data namubwiye nti rero nubwo bimeze bityo buriya ntabwo urakabona umuntu wagushijwe n'ikigeragezo ndamubwira ngo uzame umwanya tuganire uburyo umuntu ajya yigumura ku Mana akayigumuraho kubera ibigeragezo nzakubwira ukuntu njyewe nagiye kwiyahura kubera ibigeragezo nkubwira ukuntu natutse Imana kubera ibigeragezo nkubwira ukuntu namaze umwaka n'igice nararetse Imana kubera ibigeragezo nkubwira ukuntu njyewe nafashe umwanzuro nabana ngiye gukora ibyaha ubundi Imana nta ndabona ntacyo yamareye kubera ibigeragezo ariko njye nkuhanu n'igisubizo cy'ibyo Imana yagiye cy'uburyo Imana yagiye ikora kugira ngo n'ubundi mbashe kwikura aho hantu habi niyo mpamvu ubutumwa buhumuriza abantu bene data bazanega amatwi banyumve neza ni ukuvuga ngo n'ubutumwa bubwira abantu ibyaha turababwira ko ntabwo tubabwira ibyo guhumuriza abantu gusa turababwira ngo n'abakiri mu byaha bave mu byaha bakizwe ariko njyewe Imana impamagara yarambwiye ngo genda uhumurize abantu banjye kuko Imana yanyujije mu bintu byinshi bikomeye cyane nkubitwa n'ibintu bikomeye cyane ariko Imana yambwira ngo uko wagiye unyura muri ibi bihe bitandukanye mu by'ukuri
irangira mugenda uhumuriza abantu banje ubabwira yuko kuba abantu bageragezwa atari uko Imana yabaretse ahubwo bakwiriye kumenya neza yuko igihe cy'Imana iyo kigeze Imana igitabara nibwo buryo rero Imana mvuze muri makeya ibihe Imana iba yaragiye inyuza mu muntu ntabwo shobora kuba wucya ugasanga wenda harabagize amatsiko bati none se ko atatubwiye ibihe nubundi yanyuzemo ariko akihangana cyangwa se ibihe bikomeye yanyuzemo Imana ikayigenda imutaba mu byukuri niba ari ugusonza ibyo bihe twabinyuzemo niba ari ugukena ibyo bihe twabinyuzemo niba ari ugupfusha madamu yasamye inda zikavamo ibyo bihe twabinyuzemo niba ari ukwangwa n'abantu ibyo byose nabinyuzemo niba ari ugusuzugurwa ibyo byose nabinyuzemo niba ari amadeni ibyo byose nabinyuzemo ariko mu by'ukuri nkabifashwamo n'ihumure rivuye ku Mana. Pawulo yandikira Abakorinto urwandiko rwa kabiri ibice byaho ni icya mbere umurongo wa kane yaranditse ngo iduhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yabo tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana. Nubwo ngo rero mu by'ukuri iyo umuntu ari mu kibazo akabura umuntu umubwira ngo humura akabura umuntu umukomeza byanga byakunda icyo kibazo abasha kuba mu bwigunge akabasha kubona yuko ari iherezo ry'ubuzima bwe bwe ariko ni ukuri bene data kuba uri mu kigeragezo kuba uri mu ngorane kuba uri mu ntambara kuba uri mu makuba menshi ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo ari uko wakoze ibyaha kurusha abandi yewe n'abapagani batubaha Imana harabaguwe neza ni ukuvuga ngo urabona iri torero yashyizemo aya magambo yo guhumuriza abantu ngo nzi amakuba yawe n'ubukene bwawe ndabwira abakene ngo bihangane kubera yuko Yesu arabazi kuba uri umukene ntibivuze yuko Imana itakuzi natwe yagiye adutoranya akadukurira de bari handi bita kwa makiri imwe na miyeri tumeze nabi ariko akavuga ngo nzabaha ijambo kandi muzagira ijambo turashimira Imana no kuba n'uyu munsi tubasha kugira icyo tuvugira imbere ya kamera tukabwiriza abantu bo mu isi ubutumwa bwiza tukabwiriza abantu bo mu gihugu cyacu ubutumwa bwiza nabyo tubishimira Imana ariko byose twagiye tubifashwamo n'ihumure riva ku Mana ndetse rimwe na rimwe abantu bakabasha kuduhumuriza nubwo ngo njya mbyibuka rimwe hari igihe nigeze ngwa mu mutima numva naguye ndimo ngenda imbere y'urusengero numva korali iririmbye indirimbo bari mu masengesho ayo masengesho baza gutanga indirimbo bayiha korali numva korali iraririmbye ngo humura mwene data ngo nubwo uri mu makuba menshi ngo Imana yawe irakuzi ngo kandi zanywe no kugutabara ngo Imana ntabwo yakuretse iyo korali iraririmba ndahagaranda yumva numva yandirimbira iravuze ngo yewe mwene data ngo Imana nigutabara ngo abantu bazatangara iraririmba numva muri ngihaje ihumureti burya koko uzi ko Imana izanabara. Haleluya. Ariko turashimira Imana muhanzi witwa Titus ni waririmbye ngo aho baye ugejeje ukora mbaye ngushimiye nukuri n'iby'Imana itarakora dufite icyizere cy'uko izabikora nukuri twabonye Imana mu miryango badutereranye Imana iratuzahura twabonye Imana bene data inshuti n'abavandimwe badutaye ariko Imana iravuga ngo ni muhumure ndi kumwe namwe amena twabonye Imana nukuri abantu baduharurutswe ariko Imana yo mu ijuru itwereka yuko itaduhararutswe Imana ishimwe cyane ndababwira Imana nabonye umugabo mwashakanye yaguta ariko wapfuka mu wasenga Imana Imana ikakubwira ngo ndi kumwe nawe umva ndagira ngo nkubwire ngo umugore mwashakanye yaguhemukira ariko Imana ikakubwira ati humura ndi kumwe nawe ndagira ngo nkubwire ngo umubyeyi wakubyaye abasha kuguta akaba ngo ntabwo ari nge wakubyaye ariko Imana yo mwijuru ikakubwira ngo humura mwana wanjye nzakugirira neza ndagira ngo nkubwire ngo abo musenga nabaguta bakagushyira mu kato bakagucuruza bakaguhimbira inkuru ariko Imana nikakubwira ngo mwana wanjye ndi kumwe nawe nzakugirira neza icyo ngicyo nicyo gituma Imana nzayivuga nicyo gituma Imana nzayinambaho Imana itandukanye n'abantu ndabwira abantu bose banega amatwi bazakurikirana aya bazakurikirana n'ubundi iki kiganiro ku Musaraba TV n'ukuri Imana itandukanye n'abantu tebone waririmbye aravuga ngo burya Imana nikora nk'abantu
ngo imana ntikora nk'abantu ngo abantu babone yuko ibyiza atari wowe bikwiriye ngo ariko imana yakwitegereza ngo ikabona uruti bikwerere ngo ikabona uruti bishongore n'ukuri ngo kuko imana itareba nk'abantu yaba imana ireba nk'abantu ntabwo iba yarageze kwa Dawidi ntabwo iba yarageze kwa Yesayi ngo itoranye Dawidi yewe nta nubwo abana b'abantu bari bamutaye ariko imana yo mu ijuru yerekana yuko itareba nk'abantu abari bitoranya yaba imana ireba nk'abantu n'ukuri ntabwo iba yarageze kwa Yosefu ngo ibashe gutoranya Yosefu muri bene se uko ari 11 kandi bose baramutereranye ndetse bikagera no ku rwego bamwanga bakamugurisha muri Egiputa imana ntabwo ireba nk'abantu nubwo abantu bakuvuyeho ariko iraje gutabare tokikereje zitotayine kuasikaya mbinguni lori dreleje zitotaya helo vere kuasikaire imana iraje ibigenze neza yewe mwene data shuti yanjye imana iraje ibigenze neza iraje ibigenze neza iraje ikore nubwo umaze igihe kinini ubabaye imyaka ibaye myinshi yewe ibaye myinshi uri ingumba ariko imana iraje guhe guheka nubwo ubaye umaze igihe kinini warabuze akazi ariko imana iraje ibigenze neza nawe ubona kazi ndashimira imana aho ntangiye kuvugira ubutumwa bwiza n'ubundi hano kuri YouTube nukuvuga ngo uko tugenda dusengera abantu ndashimira imana njya kubona nk'abona umuntu arampamagaye ni mukozi w'imana mbabarira fasha dushima imana icyifuzo cyanjye cyarashubijwe harabari barabuze urubyaro bajya bahamagara bakambwira bati dushima imana harabari barabuze akazi bakampamagara bati mukozi w'imana fasha dushima imana imana yampaye akazi harabari barabuze urushako ibintu byaranze nako nk'abona arampamagaye ati rwose uzaze mu bukwe ibintu byaremeye ndashimira imana ni imana ikora ku gihe cyayo n'ukuri nubwo bavuze ngo ibintu bizagenda gutya ariko umwanzuro wa nyuma utangwa n'imana niyivuganye nawe ati humura niyo yakuremye izi myicarire yawe imenye imiryamire yawe imenye imigendere yawe imenye imihagurukire yawe ndagira ngo nkubwira ngo imana iraje ibigenze neza nubwo bwose uri mu bwigunge uri mu bwihebe waratagangaye kubera ikigeragezo ariko nagira ngo nkubwire ngo habura gatoya wowe ubwawe ubona ibyawe birangiye nukuri Imana iraje igutabare wari umaze gutagangara wari umaze gucika intege ariko ndagira ngo nkubwire ngo data wa twese araje abigenze neza nshuti yanjye Imana iraje ibikore reka dufatanye gusenga Imana ngiye kugusengera Imana ariko ndagira ngo nkubwire ngo wongere usubire mu ibyiringiro wongere usubire mu imbaraga wari ucitse intege warasengaga wararirimbaga wakoreraga Imana ariko kubera ibigeragezo n'intambara byari bibaye byinshi ariko wari ugeze aho umaze gutagangara ariko Imana yo mu ijuru ishimwe kuko ikongereye imbaraga ukimara gufungura ukumva neza ubu butumwa hari izindi mbaraga wakiriye akira imbaraga yewe mubyeyi akira imbaraga zikugeza mu masezerano akira imbaraga wa musore we zikugeza mu masezerano y'Imana akira imbaraga papa zikugeza mu masezerano y'Imana akira imbaraga mushiki wanjye ye mukobwa neza amatwi akira imbaraga zikugeza mu masezerano y'Imana warugeza hunaniwe urimo wibaza byinshi ibyo uyu mugabo Yesu byari bimaze kugucanga wumva byakugushije ariko Imana ishimwe heza Imana icyubahiro kuko Imana ikugiriye neza kandi ikabikugarutseho Imana ikabikumasubabaro nawe ugiye gushima Imana ugiye kuvuza impundu ugiye kuririmbira Imana ugiye kuyikorera iyo wowe ibirenge bya munsi y'amahoro nubwo umaze iminsi usitara ku bintu bitandukanye ariko data wa twese arambwiye ngo arongeye akugiriye neza agaruye andi mahirwe kandi ayo mahirwe nta muntu uzayica rimwe na rimwe abana b'abantu hari igihe dushiduka tugashituka Imana yatugiriye neza muve dasi ndahangaha naba ndi mumorera Imana burya Imana nta umenye inzira izanyura mitabara wajya kubona ukabona Imana ingiriye neza abantu babibona bakagira ishyari bagashaka uburyo bwose n'ubundi batekanika kugira ngo n'ubundi mbashe guhura n'ibibazo rimwe na rimwe Imana ikabireka bikambaho ariko ndagira ngo nkubwire ngo icyo umwuka w'Imana ambwiye muri uyu mwanya nuko agaruye amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe amahirwe ya mbere barayishe Imana iraceceka bakwikira ubukwe bwa mbere Imana iraceceka n'ubwa kabiri barabwishe Imana iraceceka ubwa gatatu barabwica Imana iraceceka ariko Imana igaruye amahirwe ya kabiri
iyishuro imana irambiye ngo noneho bigiye kwemera kuko imana ivuganye nawe haleluya nuko ndagira ngo nkubwire ngo nubwo wari wabonye akazi keza abantu bakaguca inyuma bakakugambanira kazi kawe bakakajyamo ariko ndagira ngo nkubwire ngo imana yo mwijuri garuye andi mahirwe kandi ndagira ngo nkubwire ngo amahirwe kugaruriye abanze baramwaye bazakorwa n'isoni kuko uwiteka imana avuganye n'umutima wawe avuganye nawe ngo umurutuze kandi turi mu kwezi kwa kabiri none ni itariki ya gatatu ndagira ngo nkubwire ngo shuti yanjye uzamamagara ushime imana ubwire abantu n'ukuri imirimo uwiteka imana yakoze uzabwira abantu yuko imana ari yitabara kandi imana itagutabaye nta muntu wagutabara itakurengeye nta muntu wakurengera nicyo cyatumye imana bikubwira bitaraba kwari kugira ngo nibisohoza uzamenye ko ari ibikoze shuti yanjye rero nyemerera dusenge imana nukuri dusenge imana ariko nubwo warubabaye hari imana ihoza abarire hari imana ihoza abarira muririmbira bivuga neza ngo wowe mutima urira wino kwa yesu amakuba yawe uyamubwire mubwire buhoro ibikuriza wowe kugira ubwoba kandi wirira yeremiya 33 murongo wa 3 nabaza ndagutabara mwereke ibikomeye biruhije wowe utabasha kumenya tabaza mwene data muri uku kwezi kwa kabiri imana yambwiye ngo ni ukwezi ko gutabaza haleluya Mana yambwiye irambwira ngo uku kwezi ni ukwezi ko gutabaza kandi Imana irambwira ngo umuntu urakuberamo maso agatabaza Imana agashyiramo imbaraga agasenga Imana agasengera ibyifuzo bye yambwiye ngo uku kwezi kwa kabiri ni ukuri ngo kuzarangirane n'amashimwe kwezi kwa gatatu hari ibyo Imana yiteguye gukorera abantu barimo abasenga muri iyi si icyamukongera ibihe byo gusenga cyamukongera ibihe byo kwegera Imana icyamukongera ibihe ni ukuri byo kuba hafi y'Imana mu kwezi kwa gatatu nawe azashima Imana fatanya nanjye dusenga Imana uyu mwanya ngiye gusenga Imana uku kwezi niyemeje gufata ibihe byinshi byo gusenga Imana Imana ikimara kumbwira ngo uku kwezi kwa kabiri abazanyegera bakanabaza niteguye kubaha igisubizo mu kwezi kwa gatatu icyama nawe ukagira umwete wo gusenga kwezi kwa gatatu ukazamamagara umbwira ngo nanje muri baba ndi Imana yagiye neza nanje ndimo haleluya reka dusenge Imana reka dusenge Imana n'ukuri nzi neza yuko Imana igukunda kandi Imana ikwitayeho mwami Imana turagushimye izina ryawe rihabwa icyubahiro ugira neza ugaca bukira ukunda abantu bawe kandi reka bakunde n'ukuri wabaremye mu ishusho yawe n'ukuri data warakoze kuko utaturemanye amahembe niwaturemanye imirizo niwaturemye nk'inyamaswa niwaturemye nk'inguge niwaturemye nk'inka iyo turema mw'inka kera baba baratubaze ariko mwami n'ukuri waturemye mu ishusho yawe nicyo gitumana n'uyu munsi turiho niyo turema mu nyamaswa ubu ahacu haba haribagiranye n'ukuri ntabwo tuba tukiriho ariko data ushimwe kubw'urwo rukundo n'uburyo wadutekerejeho iyi si itararemwa ukabona ngewe Vedaste nzagukorera nzakora umurimo wawe nzamamaza ubutumwa bwiza nzabwira abantu bawe ibyo ubashakaho mwami Imana ungirira icyizere urantoranya ungabira umurimo wawe nyemerera rero uwiteka wakishimwe ngushimiye sengera abantu bawe reka rero ugere ku mitima yabo mwami Imana uku kwezi kwa kabiri abagiye kuba hafi yawe mwami Imana bazabona ikimenyetso cy'ibyiza ukwezi kwa gatatu bazakire gutabarwa kandi nzakire telefoni n'ukuri irenze imwe byire eshatu enye eshanu kuzamura bamamagara bambwira ngo n'ubundi twarasenze none twabonye igisubizo nk'uko Imana yabikubwiye none rero mwami turagushimye abari mu nzu simbohe bazabe barasohotse mu nzu simbohe twese tuzafatanye gushima izina ryawe abarwayi bazabe barakize kandi nyiringa b'Imana abagiye bapfirwa ubusa n'amahirwe yabo mwami yabakazi n'ibindi bindi bari bagiye bagiramwe amahirwe ariko bakabona amahirwe biranze turasenze kugira ngo biremwe muri uku kwezi ukwa gatatu kuzaba ukwezi kw'amashimwe urakoze mwami turagushimye kubyumvise kandi kubikoze mu izina rya Yesu amen waguhamagara kubona hehe 0785452369 0785452369 shalom shalom shalom.